banatangazwa uburyo umunyamakuru agenda ate agenda nijoro agenda hisha telefone mu giti agenda hisha bigenda bite bikorwa gute of course nk'umunyamakuru w'umwuga ubifitiye uburenganzira ahabwa n'amategeko ntabwo wagenda wihishe n'ese wajya gutara inkuru kagenda wihishe no niyo ufashe ifoto y'umuntu atabiguhereye uburenganzira cyangwa ukamufata amajwi atabiguhereye uburenganzira ni icyaha gihanwa n'amategeko uwo muntu yakujyana mu mategeko akaguhana ariko nshobora kumva ko hari ahantu hari ikibazo runaka nkagenda nkahaguruka nkajya kuri tere nshobora kuba nahawe uburenganzira n'ikigo nkorera nkavuga nti hari inkuru imeze gutya na gutya cyangwa ukabura umunyamakuru wikorera ku giti cyawe wemewe nemewe mfite ikarita ya RMC kuko hari abaturage bamaze kujijuka ahita kubati niki kinyemeza kuri umunyamakuru ukorera he uturutse he ugomba kuba ufite ikarita ikwerekana nk'umunyamakuru kandi yemewe mu Rwanda mu Rwanda Nongeye kubasuhuza mbaye ikaze mwese abadukujya kuri Africana TV. Muradukurikira kandi no kuri Y3 africanapost.com nitwa Nibishaka Jean Baptiste. Uyu munsi tugiye kuganira ku kijyanye n'amakuru n'uburyo bwo kuyatangaza. Ntabwo ndi genyine rero kuri mikro za Africana TV ndi kumwe n'umunyamakuru w'umwuga nawe reka twibwire hanyuma dukomeze ikiganiro cyacu. Nitwa Marie Joseline Nyituriki ndi umunyamakuru w'umwuga nk'uko Yohana Umubatiza amaze kubivuga. Nyituriki Joseline nagira ngo abanze tumenye n'umunyamakuru w'umwuga ninde umuntu aba umunyamakuru w'umwuga gute. Ubundi umuntu aba umunyamakuru w'umwuga mu gihe yagiye ku ishuri akiga itangazamakuru. Ari uko tujya kwiga muri kaminuza ugasanga buri wese umwe yagiye kwiga education undi yagiye kwiga icungamari cyangwa ubuvuzi ariko uyo ugiye kwiga itangazamakuru usohoka uri umutangazamakuru se cyangwa uri umunyamakuru w'umwuga ubifitiye impamyabumenyi yemewe na leta ukabuza uburyo bwo gutara no gutangaza amakuru yego ubuzi gutara uburyo inkuru ikorwa hari ukugera ku nkuru hari uburyo ushobora gutangazamo iyo nkuru ntawe uhutaje ariko kandi noneho bikisumburaho kuba uri wemewe n'urwego rw'itangazamakuru RMC yego icyo gihe ukaba ushobora gutanga amakuru yizewe kuko nta nuwajya kuvuga ngo iyi nkuru yatangajwe n'umuntu runaka bagiye muri RMC bakabaza ngo uyu muntu watangaje iyi nkuru ni muntu ki iyo basanze batagufite muri ku rutonde rwabo baravuga bati uyu muntu ntawe tuzi nayo makuru ni igihuhu ibyo bintu yavuze ntaho duhuriye nabyo kuko hari igihe ushobora gukora inkuru ugasanga ikugizeho ingaruka wa muntu waguhaye amakuru akavuga ati no njyewe yamfashe video ntabizi ariko iyo uzwi n'urwego rw'itangazamakuru RMC cyangwa ibyo ukora ubizi ushobora kujya mu rukiko iyo habaye nk'uko akurega ko hari umuntu ushobora kuza kukurega akavuga ati yamfasha amajwi yamfasha amashusho ntabizi nubwo yaba yaguhaye uburenganzira iyo uzwi na RMC iragufasha ariko iyo utazwi ni wahandi bwa bunyamwuga nyine nta kintu kiba kirimo yego RMC twibutse abadukurikiye ni Rwanda Media Commission ni rero ni twavuga ngo ni nk'ikigo cy'igihugu cyangwa se ni urwego rw'abanyamakuru rw'igenzura niko rwitwa urunguru rukaba rero rukurikiranira hafi imirimo ikorwa n'ibikorwa bikorwa n'abanyamakuru ari kubahwitura ndetse no kubagira inama no kubafasha kugera ku nkuru cyangwa se kubafasha mu kubarengera igihe hari aho bahutajwe kugira ngo banze bumve icyari cy'abumva RMC Joseline rero akaba ari umunyamakuru yarabyize harya wiza muri Iseka Kaminuza Gatolika ya Kabgayi yego mu itangazamakuru hariya muri kaminuza biga imyaka ingahe imyaka 3 nguwo rero icyo twita umunyamakuru aho ngayo muri nyuma y'imyaka 3 wiga muri kaminuza ubumaze kumenya byinshi niyo mpamvu tugiye kuganira no ngo turebe ese ibyo tubona hano hanze uburyo tubona mikrofone zijya mu baturage tubona kamera tubona ibyasohotse ku mbuga nkoranyambaga byose byitwa makuru byitwa ngo iki Joseline ukurikije uko mwabyeza muri kaminuza uko tubisoma uko tubyiga ibi byose tubona ibira makuru n'ibitara makuru twagira ngo duhe umurongo wabyo byo tubona ubundi
buri kintu cyose reka tukite ko ari amakuru. Mm-hmm. Buri kintu cyose ni amakuru. Eh, haba kuri YouTube n'iki gito uri kubona gishobora kukuviramo inkuru. Mm-hmm. Ariko buri kintu cyose cyatangajwe ku mbuga nkoranyambaga kuri YouTube, kuri Twitter, kuri TikTok, kubitangaza makuru ntago byose bari ko ari ukuri. Mm-hmm. Ubundi inkuru ntago ari amakuru yuzuye. Ntago ari amakuru yuzuye. Haba ha makuru y'ibihuha, hakabaho na makuru yukuri. Nubwo ngo ngiye nshobora gufata telefone yanjye. Nkajya hari nkavuga nti mbonye abantu hano Nyabugogo barimo bararwana. Reka nze nkubite kuri YouTube. Wamenye icyo bapfa utamenye icyo bapfa? Njye nago bindeba ubwo aho ngaho iyo umuntu ambonye ndi gufata kamera gutya mukanya akabona mbishize kuri YouTube araba ngo wa munyamakuru bino bintu bishobora kuba ari byo. Kuko ikintu abaturage bizera cyane burya naje gusanga ari itangazamakuru. Icyavuzwe n'umunyamakuru egari ko icyo kintu ari ukuri mu maso y'umuturage wabashije kubikurikira. Yego. Nubwo ngushobora kugera hano hepfo. Nkahura n'umuturage nkamwigana ariko nsize hari ikagugu habereye impanuka. Akaba atabyumva. Nagera kuri radio nkavuga nti ikagugu habaye impanuka ya kwasteri. Umuturage yitabwa ati bya bintu nibyo. Bya bintu n'ukuri. No kuvuga ngo rero umuturage azajya mu rujisho rwo kuvuga se wa muntu wabimbwiye. N'uyu muntu bivugiye kuri radio ukuri n'ukuhe. Umuntu rero kugira ngo azamenye icyo kintu ko ari ukuri. Nawe umuturage nawe afite inshingano zo kubanza kumenya byatangarijwe he. Byatangajwe nandi. Ese koko byabayeho? No kuvuga ngo ntago amakuru yose twumva aba ariko ari ukuri. Ntabwo abantu bose bafite kamera, bafite telefone, bafite mikro aba ari abanyamakuru. Iterambere ubwo nange ngo kwitanga ngo baba abanyamakuru ryari noneho. Niba icyo turi gukura ku rujijo ni ukuvuga ngo umuntu wese utambutse. Aribyo bita imihanda nibibera ku mihanda ubwo nibyo nabyo turabigeraho. Yego. Eh, gutandukanya bibera ku mihanda no gutandukanya itangaza makuru riri mu kazi. Reba ibibera ku muhanda reka nguhurugero. Urabona hamaze iminsi hari inkuru ziri gusakara ku bitangaza makuru ugasanga ibitangaza makuru nk'icumi byose. Kadukoreshe nko kuri YouTube. Yego. Ku miyoboro ya YouTube ari gutambuka inkuru z'umugabo bita Sabe. Ariko ntitubibone mu makuru kuri televiziyo. Ntabwo bitambuka mu makuru kuri televiziyo. Ibyo ni ibiba biri gutrendinga ndabyita. Biba biri gusakara. Birimo birasakara byaturutse ku kantu kamwe kagaragaye nabwo batazi neza niba ari ukuri koko. Kuko buri wese ari kwicara hariya. Ntawe ugaragara wabishyize hagaragara. Buri wese ari kwicara hariya akabona biratambuka. Akavuga ibye. Aho niba nkuye aka video kwa Yohana umubatiza. Ndahita nanye ngashyire hariya mvuge ni Sabe yafashwe ari gukora ibi ngibi. Kandi singe nahageze. Ni ukuvuga ngo inkuru ya nyayo nyirubwite nawe agomba kuyigiramo uruhare. Niba njyewe ngiye kuri tele ngiye gukora inkuru ndashaka inkuru kuri Yohana umubatiza. Ntabwo nzagenda navugisha umuturage muvugisha mbwire ni kuturanye na Yohana umubatiza ubona bimeze gute bavuga ko hararwara n'umugore we ese koko nibyo? Umuturage azambwiye ati yego koko bararwana ariko se cyananje niko mbyumva numva bavuga ngo bararwana nijoro tujya kumva induru ntituzi niba ari umugabo ukubise umugore cyangwa ari umugore ukubise umugabo. Ubwo iyo icyo gihe bwo kuko nafashe umuntu aka video akahita mbwira ndahita njya gutangaza ahita nirukanka cyane. Ayo ni amakuru udafitiye gihamya aza mu makuru y'ibihuha atuzuye ariyo makuru y'imihanda utwutoye uragiye urambitsa. Yego kuko mbonye akantu uko nshaka gutwika kugira ngo TikTok yange izamuke YouTube yange izamuke ntangire ninjize ibiceri aho ngaho ubwo nange niswe umunyamakuru ariko ntabwo uri umunyamakuru w'umwuga. Ariko rero kugira ngo uzamenye inkuru y'ukuri inkuru yakozwe kinyamwuga iyo nkuru ibikeneye nyirubwite nyirukuvugwa muri iyo nkuru aragaragaramo harimo uruhare rwe. Niba ndi gushaka inkuru nyine ku muryango wa Yohana umubatiza ndaza mvugishe Yohana uyu nguyu. Yohana uyu nguyu nimara kumuvugisha ndagenda negere na wa mugore we biri kuvugwa ko ari we wenda uzana ayo makimbirane muri urwo rugo nawe muganirize mubeze nse ibi ngibi namara kubimbwira ntabwo ndaba nshizwe yumvuge ngo famiye yanganirije. Ibyo ari byo byose habaho imiryango tugura batwa ababyeyi habaho ubuyobozi bw'umudugudu ubw'akagari n'ubw'umurenge kugeza ku miryango irebere imiryango
mibanire y'imiryango nazamije prof kugira ngo inkuru yanjye yuzure byumvikane ko ari inkuru yakozwe ndegerana wa muturanyi wa famiye yanyu umutangabuhamya bwe ati nyamara koko iyi miryango umuryango wagerageje kungwa ariko nta kintu bitanga wenda umugore ni uhoruzana amakimbirane mugabo niho uhoruzana amakimbirane icyo gihe kugira ngo inkuru yanjye noneho yuzure byanyabyo nzegera bwa buyobozi abo bantu batuyemo ese ubwo buyobozi bwagerageje kubunga koko ese hari ikibazo bwagejejweho yego nimara kumva icyo ubuyobozi bubitangaza noneho nka ministeri bifite mu nshingano cyangwa abantu bafite umuryango mu nshingano yego niki iki kibazo bagikozeho cyangwa se niki bateganya kugikoraho cyangwa amategeko ateganya iki yego icyo gihe umuntu uzareba iyo nkuru akanareba na ya yindi yagiye yafasha umuturanyi wo kwa Yohani akamubwira ati bimeze gutya benda kwicana biba byakomeye nawe ubwo azavuga ati nyamara hangaha harimo ubunyamwuga ahangaha harimo ibihuha Josephine ntaguciye mu ijambo uburyo bwo gutara makuru no kuyageraho uburyo umunyamakuru agera ku nkuru agiye gushaka iyo makuru kwa Yohana yego n'uburyo tubona tangazwa uburyo umunyamakuru agenda ate agenda nijoro agenda hisha telefone mu giti agenda hisha bigenda bite bikorwa gute nk'umunyamakuru w'umwuga ubifitiye uburenganzira ahabwa n'amategeko ntabwo wagenda wihishe n'ese wajya gutara inkuru ukagenda wihishe no niyo ufashe ifoto y'umuntu atabiguhereye uburenganzira cyangwa ukamufata amajwi atabiguhereye uburenganzira ni icyaha gihanwa n'amategeko uwo muntu yakujyana mu mategeko akaguhana ariko nshobora kumva ko hari ahantu hari ikibazo runaka nkagenda ahaguruka nkajya kuri tere nshobora kuba nahawe uburenganzira n'ikigo nkorera nkavuga nti hari inkuru imeze gutya na gutya cyangwa ukabura umunyamakuru wikorera ku giti cyawe wemewe nemewe mfite ikarita ya RMC kuko hari abaturage bamaze kujijuka ahita kubwira ati niki kinyemeza kuri umunyamakuru ukorera he uturutse he ugomba kuba ufite ikarita ikwerekana nk'umunyamakuru kandi yemewe mu Rwanda tugikomeza twari tugeze aho turimo kuvuga uburyo umunyamakuru atari inkuru yisanzuye kubera ko abafite ubwisanzure nk'umunyamakuru hari naho ashobora kugenda ukabona umuntu umuturage ubu yarajijutse niko twari turimo tuvuga aho umuturage yajijutse amenya ati wowe uri umunyamakuru cyangwa se ntabwo uri umunyamakuru icyo gihe rero kugira ngo umuturage amenye ko uri umunyamakuru nyine ugomba kumwereka ikarte yawe ya RMC yanditwa zituvuga y'urwego rw'itangazamakuru bigenzura rw'abanyamakuru bigenzura RMC kuko akenshi n'umunyamakuru ntaguciye mu ijambo wihangane hari umuturage ubaza ariko nubwo uri kutubaza urinde ukorera twatwibwiye yewe ngiye uti ndi nitwa Joseline nkorera RBA nkorera Africana niki kizamwemeza ko ubikorera se utamweretse nyine ikarte yawe biba byiza noneho iyo ugiye kuri tele ku bantu bafite badge wambaye ya karte yawe hano cyangwa umwenda mwambaro wakazi cyangwa umwambaro w'akazi makuru yego kugira ngo umuturage abimworohere ntagire n'ubwoba bwo kuza kukuganiriza akuganirize yisanzuye akubwire amenye n'ibyo akubwiye aho yibuge yego nibiba ngo nashaka no kubireba aze kumenya harebera ibyo bintu yaguhaye hamakuru kuko abanyamakuru nabyita kare abavugizi babaturage ni intumwa za rubanda nkuko bajyavuga ko abadepite ni intumwa za rubanda ariko n'abanyamakuru ni intumwa za rubanda batubwira yuko ari ubutegetsi bwa kane icyo icyageze mu itangazamakuru niba cyane n'ikibazo akenshi kirakemuka yego rero umuturage wo mugeze humweretse ya karte yawe ko uri umunyamakuru nawe ntagazagira izo mpungenge cyangwa se n'ubushobora no kubimusobanurira bitewe n'umwuka uri hagati yawe nawe n'uburyo wamwitwayeho n'uburyo wamwegereye nta kugore ngo ajye kure kandi akaguha amakuru iki nago ujya kuri tele ngo ujye kuvuge ngo ndi umunyamakuru ugende wiremereje ugende wibyimbije ngo mfite uburenganzira unyemerera guhabwa amakuru no umuturage akeneye ko umwegera ukamubwira uti kwifuza kuganira namwe ese koko ibi bintu bimeze gutya na gutya
muturage afite uburenganzira bwo kuguha amakuru cyangwa kuyapima cyangwa ntayaguhe yego ubundi approche yagombye kubiyihe Joseline kuko kenshi hari gihe umuntu aba yunamye ari mu isoko ari guhinga abantu bari kuganira ukabona umuntu mikoro muri kumunwa ataranabize ngo mwatubwira rero ngo hano ngo bigenze gute ngo hanyuma ngo mwe kandi ngo umuntu amukanga ubundi approche yagombye kuba gute urumva ikiza wegera umuntu ushaka ko aguha amakuru ukamubwira uti twifuzaga kuganira namwe ku byabereye aha ngaha kuberako turi bakanaka ndi Joseline nkorera igitangaza amakuru kiniki nkahita mwereka ikarita yanjye cyangwa se naba nambaye n'umwambaro akawubona cyangwa ukabona ko nyine ko kuri umunyamakuru icyo gihe umuturage ntagaza agira impungenge zo kumpa amakuru kuberako azaba yizeye ahagiye urumva ntago ari ibintu bigoranye nubwo bamwe tugenda twitwaza ibyo turi byo tugashaka guhutaza abaturage ese Joseli umuntu mu itangazamakuru niba umuntu ari kwiganirira n'undi bari kwivugira ibyo bari kuvuga bari kwiganirira cyangwa se baherereye n'ahantu runaka bari mu kabari bari gusangira icupa bafatanye ku rutugu cyangwa bari kubyina yewe hari n'abagiye no mu mabanga yabo yego umuntu akabagwaho akabagwa hejuru yenda n'amashusho ibi byo urabivuga bigaragara gute kinyamwuka icyo gihe tubyita gute icyo ni cyahubwo gihanwa n'amategeko gute niba ngiyewe nsanze Yohana ari kuganira n'inshuti ye ari kumbwira ati mu buzima buri prive yego ati nyamara umugore wanjye tuje turwanye ko nago twifuza ko bijya hanze nyine tukabiganiraho undi akaza turutse hirya araje agize gutya atunzeho telefone arafotoye wibuke hari abantu baze bagakora ibi ngibi ngo bashaka indonke ashaka kugira ngo ndagushyira aha uranyishyura cyangwa ngo ushyire hanze icyo gihe njyewe Yohani cyangwa se we Yohani umubwiye uti siba yo mashusho akakubwira ati oya ufite uburenganzira ijana ku ijana kujya kumurega mu rukiko muri RIB ushobora guhera gutanga ikirego kuri RMC nk'urwego rushinzwe itangazamakuru ushobora kuba utazi ko wenda urwo rwego ruriho ukavuga uti hari station ya polisi inyegereye cyangwa se ya RIB kuko bashinzwe kugenza ibyaha umuntu araje aramfotoye ntabimuhereye uburenganzira icyo gihe arakubwira ati ribikora akazi kayo uwo muntu nyine batangira kumukurikirana kubera iki yafotoye Yohani atabifitiye uburenganzira agashaka noneho gukwirakwiza ya makuru ye hanze ngira ngo cyabaho no kwishinganisha kuko igihe hagiye yo hanze ayo mashusho haba hari ahantu handitswe yuko wafashwe amashusho mu buryo utemewe n'amategeko abantu nibasoma cyane biba bigiye biri ku mbuga nkoranyambaga uzabona uburenganzira bwawe nk'umuturage n'umunyamakuru afite uburenganzira bwe mu gihe yagiye gutara amakuru rero tugomba kwicara tuzi amategeko turengera hanyuma reka tugaruke noneho itangazamakuru ryinjiyemo cyangwa se twavuga ngo ryarinjiriwe uko imbuga nkoranyambaga zagiye ziza tuvuye mu mwuga w'itangazamakuru ku miyoboro izwi iyo mvuze imiyoboro izwi mbavuze radio televiziyo itangazamakuru ryandika ndetse n'imiyoboro yabyo n'imiyoboro yabyo y'ikoranabuhanga haza indi miyoboro yindi yigenga icyo twita icyo ku mihanda cyangwa se social medias harimo ama Twitter y'abantu ku giti cyabo YouTube z'abantu ku giti cyabo TikTok ibi nabyo bigaragara nk'imiyoboro y'itangazamakuru ariko twavuga ngo akenshi navuga ngo ritemewe n'amategeko naba ndengereye cyane reka turebe ukuntu turyita ryigenga ariko rigomba kugendera ku mategeko yego ibigibi byitwa gutwika tubifata gute mu itangazamakuru ryemewe gukora umuntu ikintu agamije gushaka gutwika ariko runagashyira mu buzima bw'umuntu bwite icyo gihe gutwika yego ni byiza kugira ngo abantu baze bakurebe bakurikirane ibyo ukora baze bituma nawe winjiza ariko ntutekereza ku buzima bw'umuntu ugiye gushyira mu kaga ubwo ugiye kuvuga indamu yego ushaka indamu ukirengagiza ubumuntu ufite muri wowe ukirengagiza uburenganzira bwa mugenzi wawe yego ibi ni hahandi tubona ibiganiro ngo ribibijemo urabona
hamaze iminsi ari gusakaza bari gusakaza amashusho y'abantu benshi bari kugaragara ku mbuga nkoranyambaga bari gukora ibikorwa by'urukozasoni abakoze uburasambanyi abari kubyina bambaye ubusa yego ibyo byose n'ubuzima bwite bwa muntu n'umuryango we n'abazamukomokaho ariko noneho wowe ubishyize kuri izo mboga nkoranyambaga kuko wenda hari icyo yanze kuguha hari icyo musabye akanga kuguhereza cyangwa se hari izindi bifu mufitanye mu nyangere mu nyumvishirize ibyo bintu cyangwa hari undi muntu wamugutumyeho yego ari akantu nahoze mbona ku muvugizi wa Ribu bari kumwe ati se muri iyi minsi biri kuvugwa ko umuntu uri gushaka bari gushaka ukomeye bashaka ko nyine bamugeraho bari kumutega umwana azi ikintu yasubije mu magambo make yavuze ati iki kintu ntabwo ndi bukivuge mu magambo menshi ndakivuga mu magambo make yavuze ati imbeba ifatirwa mu nzira inyuramo no kuvuga ngo yego koko umuntu ashobora kuba yakoraga ibyo bintu ariko si ngombwa ko wowe uza kumushyira ku karubanda si icyo gihe uba wangije umuryango we nawe ubwawe ntago ari wowe bizagiraho impact gusa nawe ubwawe uzakurikiranwa n'amategeko kubwo gutangaza ubuzima bwite bwa muntu utabiherewe uburenganzira ngo ushaka gutwika na uko gutwika rero hari n'ibindi Joseli tujye kuvugaho byitwa plaque aguhimba inkuru guhimba ikinyoma abantu bakicara bakagihimba kugira ngo gisakare noneho imbuga nkoranyambaga ngo zishyuhe yego iki kintu cyo tukivuge hiki iki kintu hari ejo nayo ndi kureba ifoto n'umukobwa yanakoze kuri radio imwe radio y'Imanzi umukobwa bita Josephine Teta umuntu yazanye ifoto ye yandikaho ngo rest in peace ngo agire iruhuko ridashira noneho twebwe turibaza tuti Teta yapfuye ntitwabibona umuntu umwe aragenda ajya ku bantu bamurebeye stati abona Teta yarebye stati ye aravuga se iyi telefone ya Teta iri gukoreshwa na musaza we abantu batangira guhamagara musaza wa Teta ntabwo yitabye maybe ko yari ari mu kazi bahamagara Teta ntiyitaba batangira bati nyamara byawe numenye ari ibyo koko yapfuye Teta arangije araza muri groupe twari turimo aravuga ati ndi muzima yewe ni moti ngonze gatoya bahita banjyana kwa muganga ariko ndi muzima mukanya ngiye no gutaha ukibaza ibyo bintu byo kuko ubonye ko hari akantu kabaye ku muntu bise mvuka ngo yapfuye urumva ikintu ubukoze ni ikintu gikomeye gushyushya abantu mu mutwe bagatangira kurira ngo umutima ehe utangiye kubakura umutima mbere y'igihe umuntu ntiyapfuye ni muzima nta nubwo wemerewe gutangaza ngo umuntu yapfuye utari uwo mu muryango we na muganga atarabitangaza ubitangaje nkandi uri iki kugira ngo utangaze ko umuntu yapfuye utabifitiye uburenganzira ni ukuvuga ngo ibi bintu biraza kwica amasura y'abantu benshi yego uribuka Dorimbogo akomeza na ruhukira mu mahoro Dorimbogo batangaje ko yapfuye mbere ho nk'icyumweru ataranapfa niba ngo hari igihe ushobora kuvuga ikintu ku muntu kikanamubaho yego icyo gihe umeze nk'uri gushinyagura umeze nk'uri gukomeretsa umuntu niba umuntu anarwaye ukaba utangiye gutangaza ko yapfuye uba urimo uramushinyagurira uba uri kumwifuriza ikintu nawe utakwifuriza uwawe mbere yo kujya kuvuga ikintu ubundi banza utekereza uwo muntu uri muri wowe uri umunyamakuru yego uri umu YouTuber yego ariko se ibintu ngiye gukora nta ngaruka biri bungireho nta ngaruka biri bugire kuri sosiyete nyarwanda ese umuryango wa runaka nta kintu biri bumuhungabanyeho mubeshyeye ngo byagenze gutya kandi bitabayeho Jose ni nduciye kureka nkorohereza ongeraho ikindi kora ko kantu waruvuze ese nimara kubitangaza ndabonaho nyura ntaha aha uranyura tugaruka ku muntu ku giti cye ese ndabonaho nyura ntaha ubundi mubati ari gihe umuntu atangaza ikintu atitayewe ku ngaruka ziri bumugireho akajya gutekereza ku ngaruka bizamugiraho byarangiye niyo handi umuntu atangira kujya agenda anyura mu tuyira do agenda yihisha akimuka no muri karitsiye atuye mu cyakazi wabo mu rugo akaba yakoreraga mu mujyi wa Kigali ugasanga agiye gukorera za rusumi yo ngiye cyangwa yabaga muri famiye agatangira kujya gukodesha yego
icyo gihe nyine wumve ko icyaha ni kibi kirakurya ku mutima nawe ubwawe nubwo ubushize ubuzima bw'umuntu mu kaga nawe ubwawe ntuba worohewe kuko ntubuzi ngo umuntu afite inshuti zimeze ziti uyu muntu ateye ati wundi muvuga ninde eha ugomba kubanza gutekereza uti ibintu ngiye gukora koko ndi mukuri cyangwa ko bari guhimbika inyoma nk'abagiye kugisapotinga ibi bintu biri bungwa amahoro ako uzi ibintu bi uzaje kuri YouTube ubona thumbnail hariya ngo noneho ngo King James ngo yakoze ubukwe rwihishwa uzi uwo muntu King James akujyanye mu mategeko nshuti yanjye ibyakubaho aha ngaha duhite tugaruka niba ufite umuyoboro wa YouTube utarubizi kuko hari abana ngo bari kurangiza kaminuza cyangwa arangiza secondaire ategeze amenya ku bintu bijyanye n'itangazamakuru akumva ko muri YouTube hari amahaho wa mugani koko akazana iyo thumbnail tubibutse ni aya mashusho mubona bavangavanze bakagenda bagashyira imbere bakayashyira kuri YouTube none wareba ayo mafoto no kuntu umuntu ameze kugira ngo uje gufungura wihuse wa muntu nyiri wa muyobore ufite iyo address ni zihe ngorane ashobora guhura nazo abyita gutwika icyambere harimo kuba yagezwe imbere y'ubutabera hatitawe urumva ifoto ikintu cyo wakoze ubwacyo wowe uri nyiracyo nge ni YouTube channel yange ya Joseline nifashe nkuri foto igaragaza wenda umuntu runaka yapfuye ngaragaza umuntu runaka arimo ararwana cyangwa se arino gusambana mu byukuri ibyo bintu simbi hagaze simbizi niba ari nabyo ni ibintu nge nicaye ndavuga ni ndashaka amafaranga ndashaka bikunde barebe video ubone ninjize ibicere icyo gihe wowe muntu wabonye iyo sura yawe nshobora kuba atari nawe wayibonye hari n'undi wayibona akavuga ati njyewe ibintu ntabwo nabyihanganira afite uburenganzira bwo kujya gutanga ikirego ngo njyewe uyu muntu isura yanjye yakoreshejwe mu buryo ntazi mu buryo butemewe n'amategeko ntatangiye uburenganzira icyo gihe bitangiye ikirego utanga ikirego kikakirwa kandi itegeko rirakurikizwa ubwo tuzinjira no mu mategeko turebe nibihe bihano biba bimeze tuzinjira mu mategeko tumenye nibihano bigenerwa abo bantu baba bakoze ibyo bintu batangaje amakuru y'ibihuha cyangwa se wafashe ifoto utaherewe uburenganzira n'amajwi hanyuma Joseline iyo witegereje katugaruka icyo twita ku mihanda ndi kuhagaruka cyane kuki abantu bize itangazamakuru abantu mwiganye muri kaminuza tuzi makaminuza menshi abanyamakuru bigamo bakarangiza muri kaminuza y'u Rwanda ibutare tuzi muri Iseka tuzi muri Mount Kenya na hano East African East African University abangaba kuki batagaragara ari bo bahede inzizi YouTube cyangwa bakora muri zi YouTube ngo nabo bashaka ayo maramuko muri ubwo buryo mubati iyo wize ikintu ubukizi ubuzi ingaruka bishobora kukugeraho ubuzi nyine ubuzi amahame agenga uwo mwuga nicyo nawe uburicyo ntago ushobora kubona njyewe kuko ni itangazamakuru ushobora kwiga itangazamakuru ntubona ako kazi ariko ntabwo uzambona ngo nagiye hariya gutwika no mbanze icyo ndi guko ngiye kubikora naba ndi kwirengagiza nkana imyaka itatu nicaye ku ntebe y'ishuri ndi kwiga itangazamakuru uwo muntu abazi itangazamakuru icyo ari cyo ari kwemforminga ubundi nicyo amahame y'itangazamakuru wavuga ngo tugomba itangazamakuru rigomba kugenderaho hari ukwemforma kumenyesha umuturage runaka kumwigisha ndetse no kumwentertaining no kumufasha kwidagadura kuruhuka ariko naje gusanga itangazamakuru akenshi ryo kuri YouTube byibanda ku kwentertaininga nabwo kandi mu buryo wavuga ko atari bwo entertaining ariko ibagirwa kwinforma umuturage rikibagirwa kumwigisha kandi umuturage akeneye kwiga ahubwo YouTube sanga kenshi ari ikinyoma yego ku buryo byanagezeho RMC yashatse kubishyira mu biganza byayo kugira ngo igi controller nizo YouTube ariko nyine urumva abantu bararekarama bati he uburenganzira bwacu ni iki ariko niba ari ikintu nakunze hari ibintu RMC yakoze
kugira ngo ubone carte y'itangaza makuru. Ubu ngo ntago bicyoroshye. Ntago byoroshye bisaba noneho biciye no mu buryo bw'ikoranabuhanga ukanadepoza na document zikwemerera kugira ngo ubone zigaragaza ibyo wize. Carte y'ubunyamwuga y'itangaza makuru. Ubundi ntago bivuze ko yego utarize ubuganga utakora itangaza makuru. Kuko n'ubuganga nabwo ni harimo amakuru. Yego. Kuko nshobora kujya ntanga ikiganiro cy'ubuzima. Uri docteur. What is uburezi ryo tangaza makuru warikora? Ukajya utanga ikiganiro kijyanye na education. Kijyanye na education. Ariko se narize ubwo buganga, narize ubwo burezi. Nzi uburyo najya kuri tele gutari iyo nkuru. Nzi uburyo ntahungabanya. Nzi uburyo ntahutaza umuturage mu gihe nagiye gutari iyo nkuru. Ibyo nayo n'ubundi bumenyi. Kugira ngo Leta yagishyira amafaranga menshi mu mahugurwa ihugura abantu binjira mu itangazamakuru banyuze bavuye muri zo institutions zitandukanye. Mubati, ikoranabuhanga ryo mu Rwanda riri kuzamuka ku rwego rukabije. Ku buryo buri muntu wese abyuka mu gitondo yabaye umunyamakuru. Aha Joseli ntago ahangaha reka duhite tuhinjira muri ubu buryo. Noneho ibijyanye noneho n'iby'abantu bapfa. Ibintu bapfa bifu bafitanye imitungo imiryango isana n'ibindi kuki akenshi usanga biri kwiganza noneho muri za social media namaramuko ku buryo nka wa mugabo n'ugushaka amaramuko n'ugushaka nange nta bunyamwuga burimo mu magambo makeya namaramuko kandi mu nzira yihuse abunyamwuga burimo undi umuntu uzi amahama agenga itangazamakuru ntabwo yafata umubyeyi ubyaye gatatu ngo amushyire hariya kuri kamera amubwiye tutubwire umubyeyi atangiye ko hari ibiceri icyo gihe abenshi babanishyuwe akambwiye ati wowe icyo nshaka ni uko umpereza inkuru ndakukubita ibihumbi 30 wa mubyeyi rero ubu udafite n'ibyo n'ayo mafaranga bateye 30 ni sawa reka nyene nyakorere akemera agashyira ubuzima bwe n'ubw'umuryango we mu kaga cyangwa akabeshya akabeshyera umuntu hari n'ababeshya bakarira mana yanjye bise nibuka ari umwana yigeze kugaragara ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane ku miyoboro ya YouTube yasaga na Ndimbati basa pe nyine noneho akaza akavuga ati Ndimbati ni papa ariko yari nyihakanye umwana ararira do amarira arashoka kandi ibyo byakozwe n'umu YouTube unazwi uzwi aha ngaho ubyumve ijambo ndi gukoresha bikozwe n'umu YouTuber apana bikozwe n'umunyamakuru ntabwo yari umunyamakuru abantu twese dufite kamera dutandukanye ibyo bintu ntabwo turi abanyamakuru eh umwana aragenda ararira aravuga ati Ndimbati aremeza Ndimbati ni data niba muna bibona turasa yataye mama nkiri umwana mva ararira koko ariko uzi ikintu cyaje kubaho Ndimbati aravuze ati ndatanga ikirego abonye bibaye ibikomeye menye wa mukore wagiriye inama umukobwa ati nyabona ngwino usaba imbabazi umwana araza avuga ati reka da nashakaga gutwika nashakaga gatwiko ngo nange bamenye na Ndimbati simuzi sindanahura nawe nashaka ko menyekana nanye nkatangira kuvugwa ibyo bireze cyo ni ibintu byeze urumva wangije icyubahiro cy'umuryango wa Ndimbati agira ibibazo amaze kuvamo muri iyo minsi yarafunguwe noneho agiye no kuza kongeraho ibindi umwana ngo yaraje gutwika kuko bamubwiye ngo usana Ndimbati ubunanjye bamwiye ngo nsana Yohana umubatiza navuga nayo ko burya mubatiza ni papa ahubwo yaranyihakanye aha reka tugane ku musozo w'ikiganiro cyacu tuzatuganira byinshi ngira ngo mwamwumvise Joseline umurongo arimo mwamwumvise imitekerereze koko y'umunyamakuru nyawe guhera uyu munsi mushobora gutandukanya noneho itangazamakuru cyangwa ikinyamakuru na YouTube mushobora gutandukanya social media na nitangazamakuru rindi risanzwe nuko na social media nazo ari ibitangazamakuru n'ibitangazamakuru bizikoresha ariko guhera uyu munsi turajya tumenya ngo nibuse wumvise inkuru ntigukura umutima ujye umenya aho yikuye yego nuwa yitangaje Joseline ndagushimiye cyane tushobora kuzajya dukomeza dukora n'ibindi biganiro bitandukanye ndetse kuri Africana TV n'utwemerera rwose
nawe utwereke udufashe no mu rugo bunyamuga bwo gukosora ikibazo cy'anyuma dusorezaho. Leta y'u Rwanda, leta zitandukanye zikora imibereho myiza y'abaturage, ubona imbaraga zikoreshwa n'aba bantu bo muri YouTube zikoreshejwe mu byafasha abaturage kubigisha ubuzima, ubuhinzi, imibereho myiza n'iterambere, umuturage yasigara ku ruhe rwego. Buri muturage wese yazamuka, twese tugatera imbere, nta wasigaye. Akamenya uburyo ifumbire ikoreshwa. Akamenya ati nanjye mbwa nshobora kwikorera ifumbire. Ugatwikira mu ifumbire. Yego. Ugatwikira mu ifumbire. Ugatwikira mu nyongeramusaruro. Ubona bitakwinjiriza, ariko biba bizakwinjiriza. Ubufashije umuturage kumenya. Kuko ubushinzwe kumwigisha. Ababyeyi bakamenya inkingo uko zikurikirana. Yego. Ukamenya uti nyamara mfite ibimenyetso bimeze gutya, najya kwivuza. Kuko mba ndwaye. Ubwo aho ngaho uba winjiye mu buzima. Ukamenya uburyo basora imisoro. Yego. Izo ni content. Icyo gihe wabufashije umuturage w'u Rwanda ndetse n'utari umunyarwanda, umuturarwanda wese, cyangwa se n'uri hanze y'u Rwanda umufashije, agatera imbere kandi binyuze kuri ya YouTube yawe ikanakwinjiza, niho hahandi n'ubuyobozi na leta izaza kukwishakira iti uyu muntu ari gufasha igihugu mu iterambere, arimo arafasha abahinzi abigisha uko bahinga, ari gufasha aborozi uko bakorora kinyamwuga, abacuruzi ari kubigisha gusora. Icyo gihe nawe leta izazi gutera inkunga, kuko ubutagiye mu bikorwa bikwangiriza isura, binangiza n'isura ya leta, ahubwo wagiye muri bya bindi byo kwigisha umuturage ku buryo yakwiteza imbere, uburyo yazamuka bakazamurana, twese tugatera imbere nta usigaye inyuma. Iyo dukurikiye imbuga nkoranyambaga se zo mu bindi bihugu n'ama YouTube, ko dusangaho ibi bintu by'iyi mico yo gufata abantu kabandagaza no kubindi, ko bitariho koho bari gutera imbere, biterwa n'iki hano mu Rwanda? Hano mu Rwanda urumva hari mu nyangire, hari ibintu byinshi cyane, hari mu nyumvishirize, hari ibintu byinshi cyane biri gutuma itangazamakuru ryacu ripfa. Cyane cyane umuntu nakubwiye, umuntu arabyuka mu gitondo akegura telefone, n'udafite telefone ya smartphone abafite memory card muri kaga telefone ke akajya gutyo. N'umuntu wakoraga mu rugo gasanga YouTube hahiye hakongotse, noneho kwa Yohana ibyabaye nagahoma munwa, akabateretse hari umuntu akaza kicara akareba. Ubwo aho ngaho umuntu urese atangira gutekereza ikintu uwo muntu yaba yaramukoreye. Yohane nanjye bwanjye yarambwiye ngo duhure, mbyanze arandakarira. Nanjye nkahita njya kuri YouTube nkanarira. Yohane yarambwiye ngo duhure, mbyanze arandakarira, none ari kugenda anteza abantu ngo azanyica. Mu by'ukuri nta nubwo binariho, ntabwo biriho, kuko nshaka gutwika agatwiko ewana, ibyo ndabikoraho. Ariko impamvu bigaragara hano mu Rwanda cyane, turi gushaka amafaranga. Nabi. Turi gushaka amafaranga mu buryo butari bwiza. Ahari wenda umunsi RMC cyangwa se izindi nzego nka RGB bifite mu nshingano. Aho niho nari ngiye kukubwira, niko byatangiye abantu barebererwa uyu munsi bikaba bitangiye kugenda bahagurukirwa, ariko buhoro buhoro. Nanakubwira ngo no mwibanga noneho. Yego. Urabona ibi bintu by'agatwiko, ibi bintu bisigaje igihe kingana iki wabihiye garanti? Nta gihe kinini bisigaje, kuko mbere byarabaga nyine bagashyiraho ngaho ukagenda ugafunga iminsi mikeya ugataha, ariko ibi bintu uri bisigaye birimo. Ni hahandi dukwiye kwitonda. Ubu biri mu mategeko. Biri mu mategeko, ntaho uzacikira itegeko ngo watwitse ngo wagize gute. Maze no kuba njyewe ubwanjye umbwiye ngo shaka ngo Jose ngo uri mwiza, nkakubwira nti ibyo bintu ntabwo mbikunze. Wakongera bwa kabiri Jose uri mwiza, icyo gihe mpita mbifata nkaho uri kumpoza ku nkeke. Ikirego tayari. Ikirego tayari muri ribu. Mfite uburenganzira bwo kujya kukurega, kuko uri kumpoza ku nkeke umbwira ko ndi mwiza kandi njye ndashaka kubyumva ibyo bintu. Ibyo urumva rero ni ibintu bisigaje igihe gito cyane, kuko ubu ngubu hari gukora icyo bise itegeko, niryo ririmo riratugorora. None se ni iyihe nama wagira abantu bafite amacano ya YouTube kugira ngo atazapfa ubusa nyuma y'inkundura yuko irangira, kuko byanze bikunze biragaragara icyo biri kwerekezaho nuko izi YouTube iyi mihanda irimo kugenda. Hari ahantu ejo nigeze gusoma ku mbuga nkoranyambaga umu YouTube umwe ari kuvuga ati shati nabuze content pe, ati ibintu byakaze rwose uyu munsi sindi bukore kandeka babanze bamwe babatambikane
mbone nzakoresha namaze kumenya uko bimeze kuri iyi kese nk'urugero ya Sabe ntago ndi bwongere kuyikoraho mumbabarire ndi kubona ibintu bya ndategereza abandi babandebe ko ntacyo bibatwara urumva ko abantu batangiye kuvuga bati noneho leta noneho nayo yaravuze tureke kureka ibi bintu tubikurikirane inyuma yuko bikurikirana umuntu yaramaze kubona umurongo mwiza wo gukora afite nibikoresho ariko se kugira ngo ataryama yerekeze kuki ubundi na wa mugani reka mvuge mu magambo make rya duke uryame kare urye duke uryame kare yicare hasi yige yicare hasi yige umenye icyo gukora naho kugikorera asige byo nubikora gutyo ukarya duke ukaryama kare ukamenye icyo gukora naho kugikorera nta uzakwirukaho ngo wakoze ikintu kitemewe nta uzakwirukaho ngo uri muransebya mu ruhame no kukuza wakoze ikemewe ugerageze mbere yo kuba uri umunyamakuru uri umuntu ubanze witekerezeho nkawe muntu nawe wabigukora ese byagushimisha banze bitekerezeho hanyuma nujya kubikorera uwo muntu nawe utekereze ko ari wowe nawe ari ejo bishobora kukugeraho nuse by'umuntu yamani mureberera nawe ejo ishobora kugera gutya ukabona birigaranzuye nawe niweho bigezeho icyo tugomba gukora rero twibande kubyigisha abaturage ibikebura abantu ibihindura imibereho myiza imyumvire n'imitekerereze y'abantu tutabajyanye mu bibi tutabajyanye mu bintu ushobora kubangiriza ubuzima na usanga abantu bari kwiyahura abantu bari kwiyahura bazira izi mbuga nkoranyambaga ubaka sosiyete ureke kwisenya reka tunasoreze nahangaha Joseline urakoze cyane twari mu kiganiro ahangaha uyu munsi twaganiraga ku bijyanye n'umuyoboro mwiza n'icyerekezo cyiza cy'umunyamakuru mu gutangaza amakuru ubwo uwabikoraga atabizi n'umuturage uburenganzira bwe twabumwibukije n'uwabazwaga cyangwa se uwabaga yagushwa mu cyaha amenye inzira agomba gucamo tubashimire akoze cyane nawe mubatiza ni byinshi cyane abantu bakeneye kumenya ariko ndizere ko iminsi izayigendiza zatugenda tumenya byinshi birushijeho babe hafi ariko ndahari Joseline ngo arahari reka tunasoreze nahangaha niba hari tubifuriza kugira ibihe byiza mwadukurikiraga kuri YouTube yacu yitwa Africana TV munadukurikira kandi ku murongo wacu wa eshatu africanapost.com nari nibishaka Jean Baptiste mukunda kwita Yohana Umubatiza nari kumwe na Marie Joseline Nyituriki naho ubutaha